Iya, turongeye tubasuhuje ndetse tunababwira ko ahantu ibintu bigeze noneho twamaze kubona ko Dani arimo kuba yagerageza kuba yabwiza ukuri Tricia, kubera ko Dani twamaze kubona ko asigaye yikundira Tricia, ariko Tricia aya makuru ntabwo yari yamugeraho. Ariko uburyo aganiramo na Dani, Dani agerageza kuba yagira ibyo amumenyesha kuba arimo kwiyumva bitandukanye n'uko yiyumvaga mbere. Ese mwebwe ibi bintu murimo kubibona gute? Gusa nanone ku rundi ruhande mbabwira ko Lewis na Alice ibintu byabo byari umunezero ndetse ari uburyohe, nyuma y'aho Lewis yari ari kumwe na Alice barimo kuganirira mu muhanda ndetse ibintu byacitse, nibwo Nana yaje kuba ari kugenda mu muhanda maze Lewis aramubona, ahita acaho arikomereza arigendera, ubundi Lewis ajya kwihishanya we na Alice. Ndetse ni ukubera iki ibi bintu bikomeje kuba byagenda gutya, Lewis adashaka ko hari umuntu w'iwabo umenya ko yahuye na Alice, ndetse Lewis ashaka kugira ngo we na Trisha bakomeze bajijishe, bagaragaze ko bagikundana kandi batagikundana? Mbese Lewis afite ubwoba bwo kuba yabwira iwabo ukuri, kuko Lewis yubaha mama we, ndetse ibyo mama we amubwiye byose aba yumva byagenda nk'uko mama we abimubwiye. Ese wowe ibi bintu nawe niko ubyumva? Ndagira ngo ngusabe kuba waza hano muri comment ugire ikintu wandikaho uvuga kuri Lewis bitewe n'ukuntu arimo kwitwara, ndetse ubundi ugire n'ikindi uvuga kuri Dani na Tricia, ku rukundo rwabo baramutse bakoze urukundo uburyo byaba bimeze. Ubundi uze dukomeze twigane kuri filime yacu, ndetse ngira ngo ngusabe niba utarakora subscribe, uyu niwo mwanya mwiza wo kuba wayikora, ndetse ugafungura n'inzogera kugira ngo update zose zijye zikugeraho igihe. Ndetse mbabwira ko filime igeze ahantu iryoshye, ndetse uyu ni wa mwanya tuyiganiraho mu gihe dutegereje indi episode ngo isohoke, turebe ngo ni ibiki. Ndetse mbabwira ko ibintu ari uburyohe, ndetse Tricia ubwo yari ari kumwe na Dani, Dani yagerageje kumubwira amagambo akomeye menshi meza, ndetse Dani amubwira ko yifuza ko yajya amubonera umwanya ubundi akamubwira amagambo ari ku mutima. Ndetse Dani uko ahuye na Tricia buri gihe arimo kugenda amwereka ko hari icyahindutse hagati yiwe nawe, ndetse akamwereka amarangamutima yiwe, ndetse akarushaho kuba yamubwira amagambo aryoshye. Ese mwebwe muri kubona kuri Dani na Tricia ari ikizavamo? Ese uburyo Dani arimo kwitwara kuri Tricia, muri kubona Tricia hari ukuntu azabibona? Ndetse Tricia ikintu kirimo kuba cyane ikibazo ni uko Tricia azi ko Dani hari undi muntu umukunda ari we Nana. Gusa twe twabonye ko Dani adakunda Nana, ahubwo Dani yikundira Tricia. Gusa ibyo Nana akora byose Dani nta nubwo ajya abiha agaciro. Twamaze kubona ko Dani akeneye Tricia, ndetse ni nabyo dushaka byo kuba Dani yakundana na Tricia, cyane ko baberanye bose ari abana beza bafite umutima mwiza. Gusa njye nishimiye ukuntu Dani yaje kuba yaganiriza Tricia amagambo yamubwiraga y'ubwenge, ndetse amagambo agaragaza uko arimo kwiyumva. Biriya bintu nabikunze by'ukuntu Dani yaganirije Tricia. Ese wowe ni ikihe kintu wakunze mu bintu Dani yabwiraga Tricia? Ndetse Dani yasabye Tricia ko yakomeza akajya amuhereza umwanya nk'uku nguku, ndetse bakagira ibintu bahindura bimwe na bimwe. Ndetse yanasabye Tricia ko nta mpamvu n'imwe agomba kuzajya yiheba ngo yumve atameze neza kandi Dani ahari, ajya amubwira amufashe kuba yamererwa neza. Ndagira ngo mubwire ko Lewis na Tricia nabo bakomeje kuba bajijisha iwabo mu rugo kugira ngo bagume berekane ko bafitanye urukundo kandi nta ruhari. Gusa ibyo byose ni Lewis ushaka ko biguma kubaho kugira ngo atabibwira iwabo, mama we abe yarakara, cyane ko Lewis agendera ku magambo iyo mama we amubwiye. Ese mwebwe murumva amaherezo y'ibintu azaba yahe? Ndagira ngo nshimire wowe twabanye kuva tugitangira, ndetse n'ubu tukaba twari tukiri kumwe, nkaba mbabwira ko turi buze kuba twahurira mu bindi biganiro bikurikiranye n'iki ngiki. Wowe icyo usabwa ni ukuba wakora subscribe ndetse ugafungura n'inzogera kugira ngo update zose nzajya nkora zijye zikugeraho igihe. Ndabakunda cyane, ciao ciao.